Guha ikaze kuri iyi YouTube channel. Niba utarakora subscribe, kanda kuri iyo button ya subscribe kugira ngo video zacu zijye zikugera ku gihe. Uyu munsi tugiye kureba uburyo ushobora creatinga cyangwa se gukoramo YouTube channel yawe. Ikintu usabwa cyonyine ni ukuba ufite email account. Ikintu cya mbere ukora uraza searchinga YouTube. Yes, urabona ko YouTube twabashije kuyigeraho. Noneho hano muri iyi nguni yo hirya hano uri kubona aka inyuguti itangira izina ryawe ari ukandaho warangiza ukareba hano munsi y'izina ryawe na email handitse create a channel ugakandaho. Urabona ko hano bahita bakuzanira amazina wakoresheje ukreatinga email. Aya ushobora kuyahindura, bino bintu byose ko biri hano ushobora kubihindura. Ikintu cy'ingenzi ugomba kwitaho ni iki? Iyi handle. Ni ukuvuga ngo iyi handle niyo keyword uba utandukaniyeho n'undi muntu uwo ari we wese, ku buryo iyo umuntu ayanditse muri YouTube aba agomba guhita abona YouTube channel yawe. Rero hano ushyiraho keyword ushaka ko izajya ijyana abantu YouTube channel yawe. Ndarekera hari amazina. Iyo urangije gushyiramo handra wifuza ko bazajya basacinga keyword wifuza, hano iyi foto ntabwo ari ngombwa kuko n'ubundi uraza kuyihindura uhituza ugakana hano kuri create channel. Urabona ko baratubwiye ngo YouTube channel irimo iraba created, dutegereze akanya gato. Okay, urabona ko YouTube channel yacu yamaze kuba created. Iyo YouTube channel umaze kuyikreate ugeze aha ngaha, haba hakurikiyeho kugenda uhindura setting ndetse no kuyihereza uko igaragara kugira ngo ugire brand yawe. Ikintu cya mbere ukora urazwi kana hano kuri customize channel. Okay, urabona ko hano turi ni muri setting yacu ya YouTube channel yacu. Ikintu cya mbere rero ukora muri setting ni ukubanza ukaza ukajya kuri branding. Hano uhashyira ifoto izajya igaragara kuri YouTube channel yawe nka logo. Hano ushiraho banner izajya igaragara inyuma nka background ya YouTube channel yawe. Hano hasi ugashiraho agafoto ka subscribe umuntu ashobora gukandaho akabona ya button ya subscribe. Reka duhere rero ku ifoto. Kuvuga hano uraza ugakandaho ukajya gushaka ifoto yo gushyira kuri profile yawe ya YouTube channel. Reka dukoreshe iki. Hano ko bagusaba kubanza kuyikropinga kugira ngo ibashe gukwiramo, ariko iyo ikropinze mbere bihita bihura. Ugakanda done. Urabona ko logo yamaze kugeramo. Igikurikiye ugomba gushyiraho banner cyangwa se background ya YouTube channel yawe. Ukanda hano kuri upload. Urabona baba bakwereka uburyo igaragara kuri TV screen, bakakwereka uburyo izajya igaragara kuri desktop, bakakwereka n'uburyo izajya igaragara ku ma device nka telefone. Iyo ugeze aha ngaha uhita ukanda done,
noneho igatangira kwa prodinga ya bana yawe, urabona ko yamaze kugeramo kandi irasa neza. Ubu noneho tugiye gukora ya buto ya subscribe, umuntu akandaho kugira ngo a subscribing channel yawe. Ukanda hano kadukoreshe kano. Nako bakwereka uko kazajya kagaragara, ushobora kugabanya wanyari kanini ugakanda done. Urabona ko bari kukwereka uburyo kazajya kaba kariho. Hano ushobora kugashira uri end ya video kakazajya kaza inyuma, ariko ibyiza uhitamo entire video kakazajya gahora kariho. Warangiza ibyo ubirangije kanda publish. Ikindi ukurikizaho uza hano muri basic info ukareba ko ya handra wifuza ko bazajya basacinga muri YouTube yagiyeho neza, ukareba ko n'aya mazina ariho ariyo wifuzaga, warangiza ugashyiramo description ya channel yawe. Iyo umaze gushyiramo description uraza hano hasi, ushobora kongeraho amalinki y'andi ma social media ukoresha nka Instagram, TikTok ndetse n'izindi. Ibyo rero iyo birangiye hano ushobora gushyiramo email yawe, warangiza ibi iyo birangije ukanda hano kuri publish nanone kugira ngo usavinge updates. Iyo usoje kuzuza basic info umaze gukanda publish kugira ngo usavinge, uhita uza muri layout, warangiza hano hari channel trailer for people who haven't subscribed, wadingaho video izajya yakira abantu bashyashya baje kuri YouTube channel yawe igahita yifungura. Hano ha kabiri wongeraho video noneho yakira abantu bagarutse ariko basubscribinze, nabwo igahita yikina. Ibyo iyo birangije ujya hano hasi kuri section. Ni byiza cyane ko YouTube channel yawe igira ama section, urabona nka hariho video ndende regular video ndetse na YouTube short section, ni section ebyiri. Nashaka kongeraho iyi section yawe wenda ya popular video, aho ama popular video azajya ajya. Ubwo ushobora nanone kwaranja wenda umuntu ugeze kuri channel yawe agasanga izibanza hejuru ari popular video, akurikiraho video hagasoza na YouTube short, warangiza ukakanda publish. Uku niko wa creating a YouTube channel bwa mbere, ahasigaye ugatangira uploadinga ama video ukagrowinga channel yawe ikagufasha gukorera amafaranga online. Iyo niyo yari video y'uyu munsi, kora subscribe, kora like na comment kugira ngo video z'ubutaha utazazicikwa. Ciao ciao.